Welcome. Ndabashoje cyane mwese abakunzi ba Kajette vlog bakoze subscribe n'abatarayikora batarabikora nimba bibashoboteye bitabagoye ushobora kujyaho mukanda subscribe ku subscribe button. Hanyuma rero aha turi ni mu karere ka Musanze. Tugiye gushaka ahantu dushobora gusura umuntu ashobora kujya muri Musanze. Ni iki wakorera Musanze ubundi hari? Benshi baza gusura ibirunga, gusura ingagi ariko birashobora kuba hari n'utundi tuntu dushobora kuba duhari tutazi. Tugiye gushaka ahantu dusura nituhabona turaza kuhabagezaho. Muhabula Hotel. Oh wow, ahantu turi kuharebera inyuma ya harasa neza ni kumugoroba nko mu masaa 10:00 ya kuharebera inyuma urabona ari ahantu hasa neza tugiye kubaza izina ryaho bitwishe tubasure turebe byinshi birimo. Ya rero ndabasoje inshuro nyinshi zihagije pe sinzi nimba nongera ariko se no kubasuza ntacyo bitwaye. Ya hano tugeze rero ni kuri Inshuti Art Gallery. Ni Art Gallery ni ahantu ho kugaragariza ibintu bitandukanye by'ubugeni by'ubukorikori, hari ibyo babumba, hari ibyo bashushanya, hari ibyo bandika, hari ibyo bakora bakoresheje utuntu twinshi dutandukanye turimo amabuye, amafurusheti nk'ingagi ikoze mu mafurusheti turaza kugira umwanya uhagije wo kuyibereka. Hari udusumbashyamba, hari inzovu, ya elephant, yes, hari zebra, hari n'imodoka rero ni bisi. Buri uko uhageze reka mbanze ngaruke kuri iyi bisi. Njye inshuro zose nabashije kuyibona nibaza gase ino bisi iraka amatara iragiye ukibaza nyine ukumvugize nk'amasiko yo kuba wagenda kuko ifite amabara ameze nka ya zebra. Ukumva nyine ugize nk'amasiko yo kuba wagenda muri iyo bisi. Unfortunately aho nabarije bambwiye ko iyo bisi itagenda kandi nta nubwo ari bisi. Ni ikintu bakoze ku buryo bagiye forme ya bisi y'imodoka ariko ntabwo ari bisi. So ugerageje kwinjiramo ubonamo intebe ukabonamo n'umwanya waba nk'uwashoferi ariko ni bar ni bar ariko iri muri bisi nimba ari bus bar nimba ari bar bus sinzi ko tuza kubyita ariko ugezemo harimo frigo, harimo uturahure, harimo intebe wakicaraho ukaba wafatiraho icyo kunywa, icyo kurya. Ni ahantu heza cyane ushobora no kuba warelaxinga unabishaka kubanza wanaryama. Yahameze neza ukihasuka rero uzamutse ruguru gato tugerageje kugerayo. Bona hari amafi nubwo batararangiza kuyakora neza ariko wenda ikindi gihe we wazazira wazasanga byararangiye. Hakaba n'ubwato, ubwato nabwo bukoze mu buryo buri artistic ushobora kwicaramo naho ukarelaxinga ukaba wagira ikintu ufatiramo. Ntabwo ari ubwato nyabwato ubwato bugenda, oya, ni ibintu bakora mu buryo buri artistic nyine nk'uko turi kubivuga. Ni ibintu by'ubugeni cyane n'ubukorikori. Nifuriza buri wese uwabishobora kuzasura aha hantu. Icyiza cy'ahantu rero nta nzara yakwicira, nta nyota yakwicira, ibyo kurya birahari, ibyo kunywa birahari, byose as you can see on the menu. Inshuti Art Center, ya this is the drinks tariff. Hari n'ibyo kunywa byinshi cyane, ubwoko bw'ama cocktails yose, ama wines, ibintu biri alcoholic n'ibiri non alcoholic, ni byinshi bitandukanye. Dore ya bisi sasa bari kwisunika abalasta bari gusunika ya basi. Bwa bwato nababwiye na ya silverback yanga gikoze mu biyiko n'amafunkusheti turaza kwigarukaho mu kanya. Inyuma turaza kugerageza tuyibereke neza imeze neza. Bwa bwato twaberetse twanazamutse tukajyamo ya ibyo kurya, ibyo kunywa, twa dusumbashyamba twavuze mu gutangira. Ni byinshi bitandukanye biri hano. Ya make sure you contact them, izi ni contact zabo. Bafite website www.inshutiarts.com ni Musanze mu Rwanda. Hanyuma hari nimero za telefone ngizo murazibona kuri screen zanyu. Nimba muri gukoresha telefone cyangwa mashine simbizi, bafite Instagram,
Facebook, social media platforms zitandukanye ya hose mushobora kubasanga. Make sure you contact them. Aha tugeze rero ndagusabye kandi ndakwinginze cyane kugira ngo nimba uri kureba kuri Kajette vlog igice tugiye kwinjira mu cyiteho cyane n'ikigira icyo kigukoraho nawe ugikorere ushobora kwibaza ko wenda iyi like art gallery ishaka gusaba ubufasha cyangwa se ishaka ko bayifasha oya iyi donation box ihari kubera impamvu ari impamvu tugiye kubereka niba wafasha kugenza imbere gato twabereka impamvu iyi donation box niba mwabasha kureba hano hari akagare kicayemo kwa mwita umuntu hari n'undi muntu inyuma uri gusunika akagare ko babashije kubidusobanurira iriya donation box bayo kubera Mukagare ni umwana w'umukobwa yitwa Nyirabazungu hanyuma yavukanye ubumuga bwo mu mutwe uyu ni musaza we rero uri inyuma uri gusunika iyi ntagari ikintu bahinge ngo bagikubita ahanga ahubwo icyo kintu cyangwa se iyo story mumubarire iyo story irahari aka ni akagare uwo mwana w'umukobwa yakoreshaga nyuma aho bibona hano ni babyita igikurudumu abana amapine ipine byari byarashizeho iri ni ryo gare nyine yakoreshaga ntabwo ari iryakozwe n'abartiste hanyuma musaza we yakundaga kumusunika bagiye mu mujyi akagare kashize kubera ahantu batuye ni kure cyane bakoreshaga amasaha menshi cyane kugira ngo babashe kugera mu mujyi baba babasha gusaba kugira ngo babashe kubona ubufasha umwana abashe kubona ikimutunga n'iki byari ibintu bigoye cyane umunsi umwe rero anyuze hano ku Inshuti Art Gallery baramubona basuhuje iki bamubaza amakuru bamumenyaho byinshi bumva ko amateka ye cyangwa se ubuzima bwe buragoye guhora ajya gusabiriza muri aka kagare katakinagenda amasaha menshi cyane arenza amasaha 3-4 gutyo kugira ngo babashe kugera mu mujyi aho babasha gusaba bababazwa cyane n'iyo nkuru nyuma yo kubabazwa n'iyo nkuru rero babasabye uburenganzira bwo kuba bashobora gukora ibintu biri artistic kugira ngo iyi story bayishyire hano hanyuma umuntu wese ushobora kuza gusura iyi art gallery agasobanura iby'iyi nkuru nimba yafite umutima wo kubasha gufasha uwo mwana w'umukobwa n'uwo muryango we kuko n'umuryango utishoboye babashije gusura barabibona natwe ntidushobora n'ivo twemera wenda bakaba baduha akisesi kuri ibyo tuzajya kumusura tumurebe hanyuma uwumvise akozweho n'iyo nkuru abashe kugira icyo afasha umwana w'umukobwa niyo mpamvu rero kariya ka donation box gahari niyo nta kibonetse twabwiwe ko iyi art gallery ibasha kugerageza uko ishoboye kugira ngo ibashe gufasha uwo mwana w'umukobwa ntabwo turi kubivuga kugira ngo tubumvishe ko hari icyo bamukoreye oya turi kubivuga kugira ngo nimba nawe iyi story hari icyo igukozeho cyangwa se ariko ugomba wakorera uyu mwana w'umukobwa ube wagikora kandi byaba byiza waba ari umugisha byaba ari ibintu byiza cyane twakwishimira turabashimiye cyane murakoze iyi ni ingagi ikoresheje like ama fourchette ahari ubwoya bwinshi hari ama fourchette hanyuma ahari ubwoya muke hari ibiyiko hari imbere it's going to them back to this ahari ubwoya buke hari like ibiyiko kugira ngo nyine bubashe kuryama none ahari ubwoya bwinshi nimba mwabasha kubibona simbizi bwamaze kwira mura twihanganira hari ama fourchette this is so artistic nta kintu na kimwe gishobora gupfubusa nzogera no kujugunya inkweto wasanga bazazikoramo inzoka muri za ndirimbo sasa abahanzi bari kunkurira byibuze bankorera ngo bari kunkurira ukagira ngo ngiye gusaba bari kuzikora kuri ziriya ndirimbo abahanzi bari kudukorera nshyashya byibuze badukorere n'iyitwa nk'inzoka
byibuze urabona iki kintu kiraho ushobora kuba uri kwibaza iki ni giki iyi ninza kandi kiba cyaka iki bigukobwa ni bya amatwi y'inzovu that truck cyakiriya kintu yoresha amazi irisha igashyira mu kanwa ni bizi nimba bikorere ko bwamaze kwira biragoye ko ari ikintu kiri bugaragare neza turi gufata ariko iyi nzovu ikoze mu mipine imipine y'imodoka itagikora itakiri used sasa bafite inzozi zo kuzayigira room if you can see ku buryo ewan turizera ko nko mu minsi iri imbere uzaza azarara muri iyi room kandi it's a room for two people sohokana gufungirana muri iki cyumba murakoze cyane kureba This time round, no. So hano bajya gutangira art gallery hano muri Musanze habaga abanyunzi benshi cyane mu muhanda so bafashe bakoze design imba ariko nabyita bashaka gare bakora umuntu gutya bamushyiraho hanyuma babishyira hariya hanze buri muntu wese wabonaga umuntu ku gare yifuzaga kwinjira kugira ngo amenye hano hantu bakoreye rero ntabwo ikintu nk'icyo urumva cyarabubatse cyabahaye n'abakiriya benshi ntabwo icyo kintu bari kugize so ase kuki wanajugunya ikintu kiza n'iki rero bagize hano kugira ngo umuntu wabasha gusura hano abe yabasha kukibona nugera hano kuri Inshuti Art Gallery uzabasha gusura n'iki uzakibona nutakihasanga uzamenye ko nakubeshye This is my drink. Bikwiye ku mutima rero mfashe umwanya kugira ngo ngushimire ufashe umwanya ukareba iyi video ni nk'ibikomeye cyane hanyuma ubishobora ashobora gukanda subscribe hanyuma tugakomeza mwakoze cyane goodbye ciao.